arampamagara arambwira ngo nawe ategereje urubyaro ngo ariko ngo baramubwiye ngo agende ngo ashake umugore utwite ngo narangiza ngo anwe inkarize narababaye ngo azimwe ngo nazinwa ngo azatwite ako mwabantu mwatuba sha noneho amamagara ari kumbwira ati ngo shango nukuri ngo na ngo umuntu yari yazisabye sha ayazi mwemereye ngo agezeyo ngo aramukwepa ntiyazimuha ni rimwe na rimwe iyo numvisha umutima wanjye uremereye numva ngiye ngo guturikira ndavuga ko reka nzenge muri kanwa ku buryo nshaka kumva nkafata nka samedi nka 15 nkazumvira rimwe ubundi nkasinzira nkicura zikirimo ugera nkasinzira nkicura zikirimo kandi meza reka njye mpe n'agasopo abantu bavuga ngo narabyaye ngo kubera iki ngo mba ngo mpangayitse ngo ngize gutengonje umva agahwa kari kundi karahandurika nshuti yanjye sibyo ukeneye uyu muti ni wo wamfashije ugomba kunywa umuti mpaka usuye kwa mwaga bakakubwira ngo nothing nta kintu nyine iyo trompe zirafunguye na endometriosis ntayo nizo cyste nazo zose zirashira uri kumva ni ibingibi rero n'uyu nguye ariko maze iminsi nawo iyo ntekereje umugabo witwa Yesu ibyo yankoreye ni byinshi cyane nahera mu gito ndobukira sinabimara nani mwijima ukabije Yesu aramurikira nani mwandu uteye isoni Yesu amuramo nari ndushye nguye umwuma Yesu araza ati ngwino mwana nkunda uruhure muraho mwiriwe mwaramutse mumeze mute ndabasuhuje ndabaramukije mbahaye ikaze kuri Hirwa and Clarisse umva nkubwire mfite igicuro hano fra kimereye nabi kuvejo aha gisobanura iki ikiradimba ariko cyabanje hano kibanza hakirava kitakijya ahangaha baje na Dina naje na Dina arambeshya ngo ngiye kubona amafaranga none narayategereje ndabura mwampaye amafaranga bakunzi ba Rwanda Clarisse mwampaye amafaranga koko anyway ndabahaye ikaze mbahaye ikaze kuri Rwanda Clarisse ndabakunda cyane ndabasuje ndabaramukije aho muri mu mpande zose zisi zitandukanye nyagasani Imana ikomeze guhira imirimo y'amaboko yanyu mu bibi no mu byiza dushime igihe cyose nababwiye ko ngiyewe positive atani ndabundi cyumuka gutyo ndandi muri positive vibes na bintu bya negativity hano kwa Hirwa and Clarisse n'umunezero gusa so uyu munsi rero nifuje ngo tuganire ari abantu benshi guys abantu muri kuyenda mwandika ama message mumbaza ibibazo kubijyanye n'ibintu tujye kuvuga hano ndaje mbibasubize so ikindi rero mbibutsa ko mfite TikTok guys mfite TikTok ni harya twa ngukivura Clarisse oya Clarisse mfite TikTok Clarisse Hirwa nagira Instagram ya Clarisse Hirwa sibyo Clarisse Hirwa ni Instagram igwa ariko kanze mbirebe nge mbakubite guys mwamfollowinze koko nyine ni Clarisse Mukanyana Hirwa ariko username se Clarisse Hirwa
Username ni Clary underscore hirwa. Musha mwamfollowing. Kuko ntaragira n'igihumbi cy'abafollowers kuri Instagram. Guys, mugende mumfollowing. Nimuba confused kuri Instagram zanjye kuko arizo nafunguraga kera ntarabimenya bimenye vuba. Njyana bandika amazina yanjye zikaza ariko nambaye gakanzu ka pink. Sibyo. Nambaga kanzu ka pink. Noneho TikTok. Kanze mbereke TikTok. TikTok ni Clarisse Hirwa ariko username ndabona ari ngo Haikratu. Aro base Haikratu. Ho abantu ndabafite urikumva. Cyu mwarakoze kunkurikira. Bebe kuri TikTok. Kandi nyitangiye vuba namwakurashira. Kuri TikTok frauza abantu maze kugira. Icyarindwi na mirongo ine na batandatu mvuyura cyo batandatu niho ukimbarira kandi nakurushije kandi warandushaga wanyemeraga none nakurushije nakurushije. So guys, mugende munkurikire sibyo kuri TikTok yanjye sibyo. So rero okay. Ndaje mbaganirize. Mugenda kuri Instagram yanjye no kuri TikTok yanjye mugire no kurisha mu following sibyo. Noneho YouTube channel no kuri mwarakoze kandi muracyanakora gukomeza kudusupportinga mukomeze murebe ibiganiro byacu guys. Ndabijeje kuzeza ko mukomeje kureba ibiganiro bya Hirwa ndi Clarisse no kuri ntago natwe tuzabatenguha pe ntago tuzabatenguha mukuri muturebere ibiganiro muramuduteye inkunga ikomeye cyane muramudusupportinze bikomeye cyane mu buryo namwe mutazi ntashaka no kubasobanurira ngo mubyumve. So uyu munsi rero nifuje ko tuganira ariko mbasubiza na bimwe mu bibazo mwagiye mumbaza sibyo. So aha ikintu tujye kuganira cya mbere ni kumiti nakoresheje umuntu aba yarakoresheje imiti myinshi pe muri runo rugendo rw'uburwayi bwa endometriosis no n'amasiste no gufunguna n'amatrompe afunze nge nababwiye ko nafite hydrozal pinks. Noneho ikindi kintu turi buganireho ni ku bibazo abantu bambajije ari benshi hano message nini cyane nshake ndaza kuba ndazibereka ariko umva ntago nazivamo pe ntago nazivamo nkumva icyo kibazo kiravuga ngo kuki mu kiganiro natanze ubushize ngo kuki ngo nyine ngo ntagiye ngo sabe ngo ansabire ubufasha ngo ku gihe nari nagiye mu Rwanda ngo kandi yarahari ngo kuki ntagiye ngo ansabire ubufasha. Okay, ndaza kukibasobanurira aho ngaho tube clear ku icyo kintu. Ndaza kubibasobanurira ukuntu byagenze kugira ngo ntajya kuri kamera ya Simbi TV kugira ngo ibashe kumpa ubufasha bwo kugira ngo njye kubago. Ariko nanone kuba ntaragiyeyo ntekereza ko wari umugambi w'Imana yashakaga gukora mu buryo bwayo bwite bwihariye ntawifashije uri kumva ntawe ugize gute ya uko niko kuri. Ariko ndaza kubibasobanurira ukuntu byagenze. So rero nkimara rero kumenya ntuze ikibazo cy'amatrompe yanjye no kugira gute no kubyara reba kina gikapu n'imiti yose nagize imiti yose nakoresheje kakarukano gashyire ku ruhande sibyo n'imiti yose nakoresheje bahantu yibitse ahantu tukuye kino gikapu ngiye na Frank n'Imana mwijiri hasi n'Imana mwijiri hasi turagishaze mu bikapu nka bingahe rwose kaye twaragiye mvana naragitsinze sayibonye Frank. So ndashimira abantu bangiriye inama. Impamvu ngiye kubereka bino bintu
ngiye kubibereka ubundi ndahita mbijugunya ndahita mbijugunya abantu baranyandikiye benshi muri comments ndetse na ngiye comments zose ndazisoma ndetse na no muri message zisanzwe baranyandikira barambwira ati ubwo burwayi si ubwawe yo nokuri ndabakunda pe sinzi ukuntu nabibabwira ubwo burwayi si ubwawe ibyo bintu ntuze ntukajye ubibika mu nzu yawe uzabijugunye iyo miti mu izina rya Yesu ngo ugende ukurikire kanguka rero mwabantu kanguka njya nyikurikira ariko pe ni rimwe na rimwe iyo numvisha umutima wanjye uremereye numva ngiye ngo guturika ndavuga okereka nze ngiye muri kanguka ku buryo nshaka kumva nkakanguka nkafata kanguka za samedi nkafata nka samedi nka 15 nkazumvira rimwe ubundi nkasinzira nkicura zikirimo ugera nkasinzira nkicura zikirimo ikindi gukurikira Grace Room pe singiye kubabeshyanya nyikurikira gake rimwe na rimwe iyo zamfashe ariko ubu a promise ngiye kujya ngerageza kuyikurikira abantu mujye mumpamari sorry gato ndimo ndayura mva ndananiwe niyo mpamvu so ngiye kujya nyikurikira kandi namwe mukomeze mumfashe gusenga amasengesho yanyu arakora niyo mpamvu mbona mpagaze gutya koko ndimo ndayura nkanarira okay so twagiye rero urumva nkimara kugera ino ngiye muri processes zose n'ibiki nagiye kunyura muri scan muri HSG nanone umudokteri wundi yari yambwiye barambwira ngo trompeme n'izibye banyandikira imiti so banyandikiye imiti rero banyandikira mbe ni imiti ya M2-Tone ingi ya M2-Tone ngira ngo ku bantu bose bari infertility barayizi banyandikiye imiti ya M2-Tone nekereza ko ntanayimaze ibintuza birimo imiti do byari ibintu iyi miti yari imiti nanywaga ibinini bibiri ku munsi hano biracyarimo M2-Tone simuzizi izi nanywaga ibinini bibiri ku munsi uri kumva noneho ibi ngo byo gukamura ngo hydrozarpinx abantu bandikiye ngo mama antibiotics ngo ntavura ngo endometriose nibyo koko antibiotike ntabwo zivura endometriose ahubwo zishobora kugufasha kuri nimba ari endometriose hari n'ikindi kintu bita ngo endometriose miose nacyo nshaka nzagikoraho ubushakashatsi nzaza nkibabwire endometriose ama antibiotika ahubwo ashaka kugufasha kuri urwo runtu rundi rwitwa endometriose nayo ni mu bwoko bwa endometriose ariko endometriosis iratandukanye na endometriosis kuko ako nako muganga yakatwandikiye ariko ntitwagafokasinga cyane kuko twari tumaze kumenya ko njye mfite endometriosis rero uriya muganga rero impamvu yampaye ama antibiotike yaranyikizaga niko nabonye ko njye yanyikizaga so kugira ngo nyine rega abaganga nabo nyine n'abacuruzi b'abafarumasi nibyo navuga abacuruzi b'amafarumasi na ni harya ba bantu bamamaza ibintu n'ibiki fra marketing sibyo b'amafarumasi agomba kwandikira imiti nyine ukagenda ukagura imiti ni imiti batayiguze byagenda bite hano biracyarimo ndabibonye fra nze mbere bino biracyari bishyashya ibi bikarito bya M2-Tone babimpaye ari bikarito bigeze nko muri 20 na ngomba kunywa amezi abiri uri kumva ibikarito byinshi nagiye mbiga nabuze ibindi 5 biri twabishatse na Frank turabibura kandi biri ahantu uzantu biri sikorutse ahantu biri uzantu biri muri sitoke ibikoresho by'inuzi byo muri studio
nuhana ibyo bya bikarito bindi byinshi biri naza kubishaka byose mujugunya ngukuntu mwabimbwiye mu yakuntu ndakana keza nubaha nge numva inama abantu bangiriye so izizo na antibiotiques zisanzwe murasizi ku bantu bagira ama infection bakunda kuzigira kukuzihabwa ibingi rero nabyo barabimaye byinshi cyane ariko nyine iki ni gikarito kimwe nasigaranye ibindi biraho ngaho ntagize so bampa rero izo M2 ton bamaze ya M2 ton naberetse bwa mbere bampaye n'ututuntu muri bari tinidazole nibiki utungutu natwa nibingi nabyo fura bari kubibona neza rero utunatwa nitwa bampaye ariko tutwamfashaga kugira nyine kuzibura amantuze ama ngo kukiza ngo ndometriose ngo no kuzibura amatrompe ariko uyu muganga yaranijyaga nyine twese mwe ntimubibona ariko ku bantu hari bagize bafite ibibazo bya infatiye tumenya bino bintu babiba so ibi byose ni imiti aha so n'ibi ngibi nabyo ntibuka amazina yabyo dore ariko ko nanywe imitira ubundi se ubuye umubiri wanjye ubu ngubu waba mutaraga n'ibintu nanyoye we kandi ibi ngibi ndi kuberekana ibintu bikeya ni bikeya ibyinshi nababwiye ahantu biri ko twari twarabibuze so twabibuze nako ariko mise ni ukahantu biri sibyo siko nabuze mba navuze menshi ringa mujye munyihanga noneho maze kubona ko imiti yo kwa muganga igize indambiye irandambira ndavuga abaganga barambeshya ikintu biki kandi nari numvaga nshaka kubyara umva rubi nabwize ikintu cyose wari kumbwira nari kumbwira ngo ngiye ibitaka no kumbwira ngo ngiye ibyondo nari kubirya nari kumbwira ngo ngende ndaho umwanda hahandi hariya muri cyo nguri bubyare Yesu we hari n'umudamu wampamagaye ariko mana n'ukuri imana igiye ibuka abantu n'ukuri ko imana badafite abana pe arampamagara ari mu Bufaransa arambwira ngo yaratarajya kwisuzumisha ngo arebe ikibazo afite arambwira ngo nabategereje urubyaro ngo ariko ngo baramubwiye ngo agende ngo ashake umugore utwite ngo narangiza ngo anywe inkarize fra uraseka narababaye ngo gende ngo amusabe inkari ngo azimwe ngo nazinywa ngo azatwita ako mwabantu mwatuba mukanya mutubwira ibintu bibi kunywa inkari ngo z'umuntu twite sha noneho amamagara ari kumbwira ati sha yampaye voice ntabwo nayishyiraho kirazira ngo sha ngo nukuri ngo umuntu yari yazisabye sha ayazi mwemereye ngo agezeyo ngo aramukwepa ntiyazimuha mana akabigase kwa mwakeza ngo agezeyo yamwemere nyine ngo ari ku cyumweru ngo rwose nguze kuza ngo ndaziguha uzinywe ubwo arangije aragenda agezeyo ngo aramukwepa yampaye voice ari kurira ngo wa mudamu ngo nagezeyo ngo arambwira ngo bagize gahunda ngo niki ngo kandi nateze ngo nkajye ngo kandi harimo urugendo njye mu Bufaransa ntago mpazi mu Bufaransa ni mu Bubiligi ni mu byo bihugu byo mu Burayi ntumbaze noneho ngo agenda nyine aramukwepa sha inkari ntiyaza ararangije ikibazo yarafite mukeba we nawe ngo we utwite ngo ubuse koko ngo Clary ngo urambwira ngo ndajya kuzisaba mukeba wanjye ndaya kumusaba inkari zo kunywa we man hari igihe umuntu akubwira ibintu ukata wumva wowe ugahita uvuga ati reka nicecekere ukumva nyine ibintu birakurenze ibaze kujya kwaka inkari ngo uzinywe ngo kugira ngo uzatwite ariko kuko mana we nzukora ko kantu nkibutse rero iyo umuntu ari mu kigeragezo ahura n'ibintu byinshi abamubwira ibintu byinshi ngo koga omo ngo kungo umunyu ngo rerere ibintu byinshi cyane mana ku buryo bigeraho ukumva urasaze ku buryo bigeraho ukumva nk'abantu bamaze nk'imyaka myinshi kujya urangira ikintu akakubwira ati what ati reka kumva ni ibintu bidashoboka ni ibintu bitagize gute so
ubwo rero ndangije bandangira hano hano nyine ndi ni muri Kenya angira umudamu w'inshuti yanjye w'umunyakenya nzamubereka inshuti yanjye cyane aza kujya kuri mutandao kuri social medias abona umuganga wa Neem Products. Neem Products ni ibinini bikoze mu by'abashinwa bikoze mu byatsi ariko bitunganyije. So aha ndagenda nyine aranshakishiriza aho bakora n'iki aranangana ndakubwiye ngo guys amafaranga ya mbere twishyuye uyu mugabo ukora muri Neem Products ni uwo mudamu wayanyishyuriye urikumva ngo mudamu ne wayanyishyuriye mbiganiriza umutware wanjye arambwiye ati muzagende murebe turagenda n'uwo mudamu ni umunyakenya nzamubereka one day yitwa Rispa Acheng niko yitwa ni umudamu nshuti yanjye cyane umwana mwiza pe yitwa Rispa Mama Marianne ukiona iyi kiganiro natangiye kumwigisha n'ikinyarwanda iyi kiganiro nimekongelele hapa nakuvuze rero turagenda aramperekeza nawe yarafite umutwaro munini wanjye kwako hari igihe bwageze usko kubura urubyaro hari igihe bigera ukadeprima kandi meza reka njye mpe n'agasopo abantu bavuga ngo narabyaye ngo kubera iki ngo mba ngo mpangayitse ngo ngize gutengonje umva agahwa kari kundi karahandurika nshuti yanjye sibyo ni njye usi uburemere bw'ibyo nkeneye sibyo nawe nyine sawa siko bimeze ikigeragezo cyose n'ikigeragezo mwibuke ko narabye yego nibyo nsimbyanze pe akomuka ku mugabo wanjye ukumva mugabo wanjye shakene akana kava mu maraso yiwe kandi sibyo nanjye kavuye muri njyewe tugateranya bigakunda byaba byiza kurushaho sibyo nyine urona igi ryanjye rihuye n'irye bigaha tukarema tugafasha Imana gukora umuntu byaba ari byiza cyane sibyo rero ni mukambwire ngo nabye I know narabyaye mfite umwana ariko mwibuke ko umutware wanjye ntago nubwo teta aramukunda pe na maraso yiwe ni nka hari amaraso yiwe pe aramukunda cyane nta nabantu benshi babizi basike banavuga ngo barasa ngo bafite amaso ameze kimwe ariko mwibuke ko reka nkubwire biologically ni ibintu nyine biba bigomba kuba rero bitubayeho natwe twanezere rero abantu mukomeza n'ukuri kuvuga ngo ariko ukundi nguvuga iki ngo ko ngiye ikibazo cyanjye n'umugabo tuba tugifatanyije niba nyine ikintu akibura tukibura twese ntabwo ari njye njyenyine sibyo noneho ndangije tujya kuwo mupapa ama iyi miti ingi akanze mbereka ya macupa fra ubafatira ya macupa rero kumwe ndi kuyatonde ayo se nagiye ashiramo imiti sibyo harimo n'ikirimo urabibona nabibona hano binini byaga byuzuye hano ho biracyarimo byageze aho ndabihaga urabibona ni binini biba bitunganyije ndabagira ngo nibyo barwaye ba sida dore na hano turimo ariko biranuka narabinywaga kuko binywa ari byinshi na hano twabaga turimo hano naratumaze ngo turere noneho ngo utu nitwo two gutwita Neem Foundation Herbal Clinic niko iryo vuriro ryitwaga ngo antiva ariko guys ntabwo avuga ngo nubwo ngiye bitankoreye sibyo ngo ntwite sibyo narambiwe vuba hari umudamu mu Rwanda nabirangiye inda ze zavagamo murangira bano bantu bane mu products ubu ngubu yarabyaye kandi yaramaze imyaka 12 yaramaze imyaka 12 nago imibiri yacu ntago imeze kimwe guys sibyo imibiri yacu ntago eka mbibutse iki kintu imibiri yacu ntago imeze kimwe Imana yaturemye ukuntu gutandukanye mu mibiri yacu imisemburo yacu ntabwo ariko twakira imiti kimwe umuti ushaka kuwukoresha n'unkorere sibyo ariko mugenzi wanjye akawukoresha ukamukorera ibintu bikagenda neza ntabwo mbabwiye ko ibi bintu abana ari abatekamitwe no
nagara bateka mutwe kwa kwari ibintu byinshi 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 cyane nangi imiti yamfashije mu buzima bwanje nk'ama infection nibiki byose byagiye biva mu mubiri umva nkajya mbona nibimenyetso so rero hari umudamu narangiye ndamurangira maze kumurangira ndayimwoherereza mwoherereza imiti ubu ngubu yarabyaye I'm telling you the truth ubu yarabyaye yabyaye umwana so dore aya na macupa yose ndimo ndayabereka hano naho hasigayemo kimwe nari nagerageje noneho dore iyi yose ni ibicupa do ibaze ko byagiye bivamo we bishiramo do ndi bajya ndacuza noneho dore hano ho biracyusa urumva na maze kire ya mbere mara kire ya kabiri mbona sintwese ndangije mitangira gute urumva ngiye umutwange harimo kuya gutara harimo gutwita kandi si ntekereze ko wenda ashaka kwa mfite ibibazo nyine bigomba urumvaga nyine I have to be pregnant niko bavuga mu cyongereza I don't know numvaga nyine ngomba I have to ngomba ngomba even kuvuga I have to nabyo nibyo urumva ngomba ewe cyanze gukinguka sha cyakinciye ninza urikumva nagombaga numvaga nyine ngomba gusama mayi do ngibi ibi binini noneho nyine nka ngo uterus screenings iyi ngi ni bigira ni bi screeninga uterus noneho hakaza n'ibi ngibi ngo seraprostate sinzi ibi ngibi byo icyo bikora ngi sinzi icyo bikora nabyo dore ngibi biracyarimo byendaga kwica bwagize abantu ndwara igifu kubera imiti icyo nta n'intozi zirimo dore ngibyo ibicupa nibyo ngibyo rero ndabinywa byose aho ndabirambirwa ndabihaga ndabireka nibwo nakomeje nyine kurwaragurika sindikureho icyambirekereho gutyo nibwo nakomeje kurwaragurika nkomeza kurwaragurika n'iki byanganye nubwo umva ngiye bino wenda ntibyakoranye niyo n'umubiri wanjye sinatwita sinagira gute nkajya nkomeza kurwaragurika nibwo bansanzemo bya bintu byose nayibonye so twagiye rero tugeze ku muti wamfashije kuyengesha siste uri kumva no gusubira kwa muganga bakabona endometriose ntibayibone neza nkuko bari basanzwe bayibona n'ibindi byose uwo muti rero uwo muti inuze ya mbere ni amasengesho uri kumva ni ugusenga narasinze cyane abantu baransengera ndabashimira cyane abantu baransengera rero abantu bamaze kunsengera nanjye nkomeje gusenga n'inzi isaba baracyansengera mukomeze munsengere ubuzima bwanjye bugende neza nanjye nyine nisengera nuko ndangije wa mudamu nanone tujya kuri mutandao hano turangije tubona imiti abandi bantu nyine bajye bavura hari umudamu yitwa Jen akorera mu Bugande ariko akaba afite n'icyicaro hano muri Kenya mu mujyi town ndamubona ndamwandikira kuri Instagram ampereza nimero ndamwandikira ndamubwira ikibazo mfite mwerekana ibipapuro byo kwa muganga byose ndambwira kandi bari kumbwira ko bazambaga kenda gucya kandi nshaka ngiye kubyara bari kumbwira ngo ama IVF n'ibiki ndamubwira aramwica guys nuko ntaza n'indi miti myinshi nagiye nkwa ibyasa ariko that's not nanga ibyo ngibyo ari ngombwa nuko ndangije rero uwo mudamu maze kumubwira icyo kibazo nyine mfite ni iki
aravura pe ara ubuhamya bwinshi nagiye mbona bw'abantu yafashije bakibaruka bari bamaze imyaka 8 imyaka 10 bla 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 imyaka 4 imyaka 3 umwaka umwe ikigeragezo ntuzigera uvuga ngo ukizobe ngo ufite ngo imyaka myinshi mu kigeragezo cyo cyo gutegereza kubyara numva n'umuntu w'amezi atatu ahubwo umuntu w'amezi atatu abagize aba abaremerewe cyane kurusha umuntu maze ubimaze migihe kuko izo impamvu iko babwira izo stage zose nazinyuze mu nzinyuramo kwezi kumwe amezi abiri amezi atatu kugeza ku myaka 9 tugiye kumara so rero urumva ni ibintu nyine nzi n'ukuntu bibabaza rero nubwo nyine nange nkitegereje nk'abandi bose ariko tsake ubwo niki imana iba yabi nyabishatse so ndamubwira abasanzemo sister fite santimetere zinizi arabibona niki ndambwira kandi nshaka kubyara arangije n'umudamu umwana mwiza arambwira ngo sinshobora kugwereza umuti wo gusama tutarabanza kuvura icyo kibazo cya sister uri kumva nibyo bintu byantuze bya kwangwa iki bya matrompe nibiki byose narabimubwiye byose so nibyo nababwiye rero guys nimugaje mupinga imiti mugire gute ngo ngiye ngo sinshoboye ibindi ndabishoboye gubererere ngo ngomba ngo kugira so ubwo rero afite intuza yitwa Maranatha Natural Fertility Prep Detox Tea rero intuze niyo yiwe Maranatha nyine ni umukristo noneho ndagenda ampa uyu muti uyu nguyu muri kubona uyu nguyu rero muri kubona ni ubwo ngeze kuri abantu bambajije ikintu cya shrinkinze sister yanjye nicyamfashije kuba imihango yanjye yajya ku murongo nicyamfashije kuba imihango yanjye itakinya cyane nkuko byari bimeze muri cyagiye nyine ndibwa bisanzwe nkuko abandi bakobwa baribwa mu nda iyo bagiye mu mihango ariko none imihango nyitsigaye nyibona buri kwezi every month buri kwezi imihango ndayibona buri kwezi imihango ndayibona hatabayeho impinduka nini imwe urabizi ko arije namaraga amezi atatu ntayo murabizi nagiye mbivuga ko ari gihe namaraga nayijyagamo kabiri mu kwezi so ariko ubisigaye umva kuva natangira imiti yaraje iza neza rero uyu ni umuti nakoresheje uyu muti rero akamaro ukora sibyo so hano karacitse sinzi umuntu wagace aha ikintu uyu muti ukora murakizi regulates and balance hormones regulate sukuregera n'ukuregera ngenda bibasomera byanditse mu cyongereza sibyo namwe mugende mubishake uregera ishira hormone ku murongo balance hormone uri kumva noneho ngo ugatoxininga ngo flushes toxins out of the uterus umugongo ubwo nyine mu uterus ni nyababye yarono noneho mu bigire nyine tightens noneho igira ishyira ku murongo uterus nk'iyo hari abantu baba bafite uterus yagize ya bajya bavuga ngo niba yagize yidabori nzinze ukuntu bajya babivuga abaganga muse kutubwira iyo iteresi ngo yikubye kabiri ngo ukuntu ngo byagenze sinzi ikibazo bifite ngo yabyimbye yagize gute iyo ngira ikayishyira ku murongo ngo provides vitamins minerals in the womb ibyo ngibyo muri kubyumva wombo ni mu nda no ikuramo bacteria zitari ngombwa na yeast ni biriya bintu ngira ngo murabizi abantu benshi abantu muze kujya muri comment mudusobanurire murabizi ngiye ibintu ntazi ndabibabwira noneho ngo increases libido and restore energy ku increasing libido rero ni ukongera ubushake iyo ufite endometriose tafadhali ntimuseke sibyo ntimunseke ufite endometriosis ni ukuri ko imana ubushake burashira kuko ububabara ukwako ububabara iyo ugiye mu cya gikorwa rero ubushake burashira hagakawuka haka nyine ukumva you don't care you don't what and what
So rero iyo irabyongera biri storing irabigarura ikanabyongera sibyo noneho hano so hano igira ngo sinzi ngo kugufanya what is often cramps and muscles during before and after cycle aha aha nka rero nokugira intuze bya bintu bya cramps biza b'inkibinyama n'ibiki byose bifata afashe bimeze ikintu ni no kuva yifite endometriose n'ibiki byose biragufasha bino bintu uyu muti uragufasha bikajya ku murongo uyu muti n'ugufasha imihango yawe kujya kumurongo abantu muzayekenera muzantume nzagenda nyibagurire muzajya mu mitiki cyangwa mu mitiki yo kujya mu mugi nje kwibashakira niba muri kure mu meni ninuze nitiki yo kujya kuboherereza nitiki yanyu n'ambasade nzajya mu mitiki ngenda nje kwibazanira noneho nindangiza mu meni tiki yo kujya kwiboherereza nubishaka ngurire fanta nubishaka ngurire fanta nago nyigutegese nge nzajya ngenda nyibazanire uyu muti nago nibuka amafaranga na ugura niba ari 9,000 y'amashiringi ibihumbi 9,000 noneho hakaza ikindi ifasha ni unblock tubes sibyo yan brokinga tubes ifungura amatrompe imiyobora ntanga mu kinyarwanda iyo yo ndayise none ho shrinks ngini shrinks watiwe aha shrinks fibroids and ovarian cysts ngira ngo fibroide signifie fibroide mu Rwanda ni kwanyabazita fibroide fibroids ni fibroide ni miome ibiki byose n'ama ovarian system mwibwe mu byita kiste kiste ovary simbisko no overe simbisko no byita ariko ni cyste kiste nabyo ubwo nibwo kubwiye byimba byo ku overe irabishrinking irabiyengesha sibyo noneho igatreatinga PID PCOS na PID na ubwoko bwa ma infection yo mu nda nyine y'aba mama noneho igatreatinga endometriosis ya indi nashase ntarukano nene narabibonye endometriosis na endometriosis so rero iyo byose irabifasha none akaya ngo clear uterine masses and uterine scars urabizi iyo umuntu afite afite endometriosis aba afite ama tissues utuntu tw'udu scars tw'udukomere twakunda ubujya mu mihango ikajya gutekukanava utwo tuntu tuba duhari so iradutreatinga nayo hano hasi batu batubwira direction for use ukuntu bikoreshwa ukeneye uyu muti ni wo wamfashije sinzi ako nge mpamya ko ari imana mpamya kuko imana idakoranye nawo nago byakunda ni imana yo mwijuru nge yankijije ni imana yo mwijuru yamfashije ikashisubiza imihango yange ku murongo umva nari naratesese kweri rana uyu mutura cyane arimo iyi ni doze ya kabiri nafashe doze ya mbere nibwo cyagiye na doze ya mbere nyirangije nibwo cyagiye nagiye kwa muganga agiye nari mpfuye habuze gatoya nibwo nagiye kwa muganga basanga irimo irayenga isigaranye 1 point something centimeter. You see? So no mitambibwira uno gene bimubwira tambwira okay, we have ugomba kunywa umuti mpaka usuye kwa muganga bakakubwira ngo nothing. Nta kintu nyine nuze zirafunguye, trompe zirafunguye na endometriosis nayo nizo cyste nazo zose zirashira. Uri kumva ni ibi ngibi rero n'uyu nguyu ariko maze iminsi nawo ariko ejo nzatangira kuko bwageze basana ukuntu babinywa hano hasi byanditseho fra unywa ahangaha unywa ikiyiko kimwe mu kirahuri cy'amazi ashyushye y'akazuyazi mu gitondo before you take anything mbere y'uko ugira ikindi kintu ufata bere kugira ikindi kintu ufata ni unywa uyu nguyu nkumva mu nguyu mu gitondo
nimukenera muzambira waramfashije guys I'm telling you ariko hamwe n'Imana no gusenga nuko hamwe no gusenga nyine noneho akahita haza uyu nguyu sasa uyu muti urunjya munda umva ngiye guhera uyu muti unwa mu gitondo nakintu urashyira munda ubundi ukafata breakfast after 30 minutes umaze kunwa ukuntu bawunwa nangira ngo nababwiye ni kiko kimwe cya tablespoon ugashira mu itasi igice cya litiro itasi ipima igice cya litiro cyashaka gushyira mu cya gikombe cya mironko ugakoroga ukanwa before you take breakfast noneho ugafata breakfast nyuma y'iminota 30 umaze kunwa twagiye noneho iyi ngiyi rero uyu nguyu nawo niwo udufasha cyane kuri cancer na ayo ma cyste murabizi akenshi muzarebe abantu benshi babazwe cyste iyo babazwe cyste cyangwa bakabagwa ibira bibyimba kenshi cyane hari giye bibaviramo kanseri bakaba bateruramo umura wabo bakaba babakuramo umura bakawujugunya ngo kubyara kaburi bajye bakaba bakuramo amatrompe bakajugunya bakaba babakuramo amaovere bakajugunya nkuko nange bari bambiye ngo bagomba kunkoreramo overe ngo bitaragira gute bitaraba bibi cyane nibyo by'ibikanseri n'ibikino murango bakawukuramo ariko Imana yo mu ijuru igira gute irahaba so rero ndangije nyine ngo ndangije mba navuze menshi nuko noneho rero murabona hano ni uyu muti ni tumorless niko witwa anti-cancer herbal naona so rero hano uyu nyine uragira ura nawo ufata tablespoon nijoro nimugoroba ugiye mbere y'ukurya ugashyira mu mazi n'undi akazi ya kawaida nayo ubundi ukanwa wamara kunwa wategereza iminota 30 ukabona gufata ifunguro rya nijoro noneho hari undi narawumaze uburi mu icupa fra noneho unyibutse nshuti yanjye mpite nguhereza ifoto y'iryo cupa ni uba ari umuti w'amazi wo urawunwa uwunwa icyumweru gusa babagwa yari ku cyumweru gusa bagwa n'akajaka gupimamo mililitiri 10 ugashyira mu gikombe cy'amazi ashyushye akazuyazi mu gitondo uwunwana n'uyu nguyu noneho ukawunwa nawo uragufasha pe n'uyu miti rero nakoresheje noneho kugira ngo rero mbone iyi miti kugira ngo imfashe ukuntu byagenze ku bantu bambashije impamvu nta sabe atamsabiye ubufasha uri kumva urumva narababwiye mu kiganiro cy'ubwashize ko atarahari sibyo noneho ngiye mu Rwanda musanzeyo uri kumva arangira ngo kugira ngo bigende neza ngo nicake mituweli none nimara gushaka mituweli ngire gute anyine anyakire ubufasha kandi ngo nandikire ibaruwa minisante kugira ngo nyine ngo niko bigenda kugira ngo aguhereze ubufasha ubugomba kwako nyine ngo ndo mu mahanga ariho nivuriza mu mahanga ngo nyine ngo kugira ngo atsabire ubufasha ari mu Rwanda ngo nange ndi mu Rwanda nuko nyine nakandikira minisante none namara kwandikira minisante nyine ikamfasha ibipapuro impaye nkabizana ku isimbi abantu bo ku isimbi bakamfasha tavuze ko hatari n'abo ku isimbi bamfashije baramfashije noneho ndangije ambwiye gutyo ahita nambasa ngo ese ufite mituweli ndambwiye se sabe nagira mituweli gute kandi nyine ubizi ko nivuriza muri Kenya ari naho ntuye ariho mba ariho nshakishiriza ubuzima ngo rero ngo ni byiza ko washaka mituweli hano mituweli zisigaye ziboneka zitaziboneka urayishaka ukatiboneka ukata wigira gute wivuza ufite icyiciro cy'ubudehe ndambwiye ngewe nari ngifite kera niba kigiye ari simbiza rero no ako kamwe mu kiracyahari ugende ushake mituweli arambwira ati rero nge imana kubona mituweli wandikire ibaruwa minisante ati nkwigisha ko bandika ibaruwa se nabyo clari
ndambwira okay ntacyo ndaza kubikora noneho mita nyine manu arabinsobanurira gutyo kwakora namuzanye ibipapuro byo kwa muganga n'ibiki byose noneho ahita ambwira nyine ko ari ubwo buryo ki bafashamo urabanza ukandika ibaruwa minisante minisante ikemeza koko kuri umuntu wo kuba wafashwa nuko yambwiye ndaje mita manuka njya kureba ahoze nyine ndamubwira uko ibintu bimeze noneho hoze nyine urumva n'umushuti abagomba nyine kwita mfasha dusadusha kuntu nyine duhamagara nk'abantu bo muri minisante by'abadu bagire gute batubwire uko ibintu bigomba kugenda noneho sabera ngati nuramukubonye ujyanye ipapuro ya muri minisante byarangiye wowe ibyo bazagusubiza uzahituza zatangukoresha ikiganiro tukwakire ubufasha ndangije nibwo nayisengera gute nibwo nahise manuka nyine kwa Rose ndabimubwira ko bambiye nuko bigomba kugenda so Rose n'umutware we ndabashimiye cyane rwose mana igikomeza kuba mugisha nyine barancabikira ikintu twabaza muri minisante ikintu ushobora kubonana n'abaganga ni ikintu no nyine batubwira ko bambwira ko ngomba nyine gutangira bundi bushyashya nka mituweli kuko ngo nabo abaganga kugira ngo baguhereze ubufasha bwo kwa wajya kwivuriza mu kindi gihugu nuko ibi abadokteri babanza bakicara bagaterana bakahamya neza koko ku kibazo cyawe cyagize gute cyabananiye kandi urumva nari maze imyaka myinshi ntari mu Rwanda ndi hano muri Kenya ariho nivuriza imushoze nyine bumbana buke igena narivurije mu Rwanda ntago byari byarakunze iminsi nyine natangiye kwivuza ndi mu Rwanda ntago byigize bikunda sibyo noneho awi urwanga rashe ntanubwo muho umuntu tuzi aho umuntu tuzi two kunwa umuntu wayavuze yavuze koko mana yanjye merezi yatere munsi mwe intuze iri baze ko njye kunwa muri tere munsi mereza fra zana nwe nasi mufuni kwa kujani ne awi aha mai ngare nani jese he noneho urumva bambwira ko nyine babanza guterana barangiza bakabona kwiga ku kibazo cyawe nuko ndangije rero nibwo nagize gute nibwo na hamagaye mutware wanje ndabimubwira noneho mbona reba kuzatangira kwivuriza muri centre de santé sibyo nkabereka ibyo bipapuro byose kwa yari mituweli bakajya bampa ama transfer bakarinda aho banyohereza muri Faisal aba docteur bagateranya bakavuga ati endometriosis kandi bo bavuga ko bayivura bayizi urumva rero ndavuga namara igihe kinini hano ndi mu bintu byo kwivuza kandi nari mfite uko ndi gukurikiranwa hano muri Kenya noneho ndangije rero nibwo umutware wanjye yasambwira ati rero niba ugufasha wubuze ari ibyo bintu byo gutangira bintu cyangwa kandi n'ubundi ntago twa duhora dutangira buri munsi hano hari aho warugereje ntago twa duhora dutangira tugira gute tega utahe uze dushake uburyo ki ugomba kwivuriza hano dukoreshe yo bwabarwa shuti n'imiryango turi ko badufasha ukagira gute ukivuza kuko nari mbabaye cyane kuko ndabyibuka nari mbabaye kwa kunywa imiti ya miti ya kanseri kuyinywa naragiye ndabyimbagana abandi ngo baruma ngo bakajya gute ngiye narabyimbaganye azakwerekana agafoto ukuntu nari meze Frank sinzi niba gusa telefone yanjye yaragize reka telefone yanjye byari biriho abana barayibrots ifoto yo kuntu nari meze nari mbyimbiganye ku buryo nabaga mbyimbye n'ibirenge ibirenge byaga bibyimbye tamatama umubiri wanjye nyine ubona ko atari umubiri umeze neza tara mubiri umeze neza rwose ubona ko umubiri wanjye nyine uyengerana umeze ukuntu njya mu kiganano kwa na cita mwarabibonye umeze ukuntu nari mbyimbye ibirenge nyine umeze ukuntu sha ndagenda nyine
kwa kuno mureke mbabwire umuntu ukuntu yitereye ari abantu bamubona akagira ngo ni mutaraga kwa kuno yitereye mba nseka mba nganira mba ngira gute bla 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 ibiki n'ibiki nuko nyine ndi mu Rwanda sha mbwire umuntu nyine umuntu ngiye kumwaka ubufasha arangije arambwira ngo ariko ndabona umeze neza unabyibushye mana we nahise ndeba ndavuga uyu muntu ariko ona mbyibushye cyangwa ariko ona ntumye ndako se ngo ubundi ngo urwaye kingo ko mbono byibushye Yesu Kristo shino kuri mwagiye mureka aha mwagiye mureka kweri mwagiye mureka umuntu aba yarashize hari nige umuntu rwose umva arwara karemba ariko kwenda ko rukuntimereye nuko ageze gute nyina abantu bakabona ko ni ibintu nyine biraho ni brage ni biki ngufi ubwo ngukuntu byushye kandi rero kubera gutumba kubera imiti kuko sinanaryaga neza pe meze nk'umurwayi wa bwaki ambwira gutyo shango ndabyibushye ariko nari bitu murabonaga mbyushye nuko noneho nicyo kintu rero umutwanjye amaze kumbwira nyine ngo tugaruke ingaruke dutangire processus niho nahise mbona iyi miti nibwo nahise mbona imiti nibwo nahise nyitangira naraje nyine ndicara ndavuga ni ubwo rero naraje ndicara ndanavuga ni mana mbuza ubushobozi mbuza ubufasha just igisigaye ni cyawe ukore icyo wumva ushaka ariko ndibuka uwo munsi nagiye gusenga ngiye gusenga pasteur aravuga ngo abantu cyo gihe hari bari gushaka amafaranga yo kwishyura urusengero aha ndangije nari ndambiwe ndambi ibintu by'imiti pasteur aravuga ati abantu bari bwitange gusaba abantu bari bwitange kwishyura urusengero abantu baritanga umwe yitanga ukwezi kumwe undi yitanga igice cy'ukwezi none ndaje nimita mvugane nanjye nitanze igice cy'ukwezi ntabwo ari amafaranga menshi byari 5000 by'amashiringi ndangije umva ndi umuntu nta mafaranga ngira ntayo ngira pe nta mafaranga ngira kuko murabizi nta kazi ngira noneho mfata ku mafaranga kugura imiti nari mfite 111 kuri Mpesa ariko ari amafaranga umuntu wo hanze yanyoherereje ngo ngiye gushaka imiti umuntu uri hanze yanyoherereje atanze abantu n'ukuri bagiye banyuza amafaranga yo kwivuza n'ukuri ndabashimiye pe kandi n'impamo y'Imana ndabarahira imbere y'Imana ntabwo nigeze nyakoresha ikindi kintu n'ukuri nakoresheje mu bintu byo kwivuza narivuje nivuza nyine mu buryo bwose bushoboka nkayagura imiti nkagira gute nicyo cyo nayakoreshaga cyonyine nuko nanyije uwo muntu yanyoherereje mitamfata 5000 mitamvuga ni Imana ningiye kukwishyura urusengero ariko ururunguru ntagara urusengero ahubwo nishyuye imiti igomba kumvura burundu nabwe nguza imiti kandi sinzongera kunywa imiti yo kwa muganga fata amafaranga 5000 kuri telefone ndayohereza nayatumye iryo sengesho ndavuga nti mana rwose njyewe nta burwayi mfite nta nguza imiti imvura burundu 5000 ndabitanga maze kubitanga guys n'ukuri nibwo nahise mbona iyi miti n'ubushobozi bwayo ndabubona ndayigura ndayinywa nibwo bya bintu byagize gute kuko nabyuka icyo gihe baranavuze ngo abantu bafite uburwayi ngo nibahaguruke baze tubasengere nge nanga guhaguruka ndavuga ni nge naguza imiti byarangiye ndahaguruka njye naho nigize nge basengera abandi barwaye aho ngaho ngiye nicara ngo nimera gutya iyo uri mu rusengero abantu baba bizi utubazo nyine ufite niki nimera gutya ndibuka sinzi umudamu ushitanye mu rusengero yaranoshaga gutya kandi ushonga kutagenda ubu ndavuga numva ngiye nindakubwiye ko ndwaye who told you that ndavuga nago ndwaye nuko tujye dushyiramo no kwizera cyane na moha na morale nidupfa tuzapfane morale nuko rero se ko nafu icyo gihe mfe mu Rwanda mbuse ubufasha mwibaze ko naje hano umva nka singe ngo mana niba ubona utazankiza ko mbuze ubufasha wanyishe
wanyishe bikarangira ariko Imana anga kunyisha yari ifite umugambi. So rero reka ngubwire ibyo bintu byose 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 nagiye nyuramo njya kwa kumufasha kugira ngo bambage bankuremo izo system bana badankorere operation endometriosis bikagenda byanga byibana wari umugambi w'Imana ntagi Imana ashaka ko bansatura inda yanjye ngo bagende bajye gukorogoshoramo wenda bagire n'ibintu bangiza cyane ibyo bakoramo bizima bakambeshya wenda ngo si bizima Imana ibana nanjye irangije ifunga inzira zose ifunga imiryango yose ashaka gukora kubonamo ubwo bufasha uri kumva iravuga iti a uragenda usirikire ugire gute bakunyuza ha unyuraha ariko ngiye icyo navuze nicyo navuze navuze ko nzagukiza ngomba kuzagukiza nubwo dushobora kurwara nkaremba nkumva ubabare nkagera gute ariko ikankiza inyuze. Welcome. Yes, yes. Ni mutware wanje niwe winjiye niyo mpamvu sivuga ngo welcome. Nabizi yo yinjiye mita nta control. Ngo basuhuze. Ivuga cyane barakumva. Nabashuhuje cyane. Nabasuhuje cyane. Okay guys rero nuko nguko nyine byagenze nuko byagenze niyo mpamvu ntegize mbona ubwo fasha muhora mumbaza ngo kuki nguki hari n'abantu bambwiraga ngo bazamfasha we ngo ari uko ngiye kwisimbi ngo ujye kwisimbi ngo nibwo turi bugufasha ariko se koko nago abantu bose ariko babona uburyo uburyo nu sinavuga ite uburyo n'uburenganzira bwo kugera ku isimbi n'amahirwe akomeye hari nabandi benshi banzi barembye bameze gute ariko bitabashobokera kuhagera ariko aho umuntu hose yatakira ufite ubushobozi bwo kumufasha n'ukuri ntukareke kumufasha ngo nuko atagiye ahangaha I'm telling you aho umuntu wese yatakira pe ntuzareke kumufasha ngo nuko atagiye hanaha kandi n'ukuri nuko nyine bimeze abantu rero mwifuza iyi miti mayandikira inbox mumbwire uko yabageraho iyi ngiyi niyo uko yabageraho. So iyo urangije iyi ngiyi ukajya kwa mwaga ugasanga amasiste yawe yashizemo trompe zawe zimeze neza n'iki hari undi muti aguha nyine wo kugutegu prepareinga kugira gute gutwarinda gusama ndawubereka mufite ku mafoto kuko iyo stage sindayigeraho yo kufata uwo muti wo kupreparinga gutwita ndacyari kuri iyi ngiyi yo kumvura kugira ngo mbashe kumvura neza nako ka 1. something centimeter nako bakaburi nibyo rero numvaga nifuje kubasangiza nibyo babibazaga impamvu iyo ko isimbi itafashije nuko byagenze ntago bigize banga kumfasha ntibigize banga kumfasha nuko ibyasabwaga ntari mbyujuje ntago nari mbifite nasabwaga kuba mfite mutuelle de sante nkasabwa kwandika ibaruwa ijya muri minisante nkasabwa ko abaganga bicara bakavuga ku kibazo cyanjye bakemezanya ko bagomba kumfasha kuko bakanyohereza mu mahanga. So niyo facture pro forma nari mfite ya hano muri Kenya nta kintu yari iki kivuze ko nari ngiye kwa kufasha mu Rwanda. So ndumva ari ibyo ngibyo ari yo facture pro forma ni papuro bya hano urumva bagombaga bo gutangira mu ndushya rero nkumva ni ugutangira indi process zine kuko nzi uburyo kibyanwe kugira ngo nari mbe nari ngeze aho ngo kugira ngo bamenye uburwayi bwanjye no kongera gusubira inyuma nkatangira birangora ndaza ndicara nsenga Imana Imana inyobora ibyatsi bino byatsi bitunganyije ubundi bigenda neza nanubu biracyagenda neza I hope ko Imana izamfasha kandi bikamfasha wenda nkanabimara Imana igakora ibitangaza ntaranabimara Imana igakora ibitangaza ntasuye gufata andi madoze Imana igakora ibitangaza ibi bintu byose nkabyibagirwa ibi bicuma amashyirano ni bikeya ibindi nababwiye ahantu biri sinzaya no kubizana ubu n'ibindi byose ngiye kubijugunya abantu mwambwe kujugunya mwumve ko nabumviye ngiye kubijugunya. So ndabakunda ndabifuriza ibyiza abantu mutegereje abana Imana ikomeze kubana namwe ikomeze kubihanganisha ibaho umunezero
ibahe nyine ibahe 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 inabahe abana mwifuza bana beza b'umugisha batamugaye abana beza b'umugisha Imana yo mwijuru ikomeze kubana namwe ndabakunda ndabakunda cyane Hirwa na Clarisse turabakunda kandi mukomeze mukore subscribe share comment ku biganiro byacu ciao ciao I don't believe my